Uyu munsi rero agafilme kacu tugatangiranye n'umumama wahanaguraga inkweto. Yari abonye abakobwa beza bari barimo barifotoza, arangije arabahamagara ati: "Muze bakobwa beza mbahanagurire inkweto." Abakobwa barahagaze baramureba, barangije aravuga ati: "Eee!" Ati: "Reka tugenda twumve icyo uriya mukecuru ushaje arimo kutubwira." Baraje rero baramwegera, bamaze kumwegera ati: "None se uradushakira iki mukecuru?" Ati: "Rwose ndagira ngo mbahanagurire inkweto zanyu nzatse zise neza." Atangiye kunama ngo abahanagurire, bahise bitaza bose begerayo. Uko begerayo rero bahise bamubwira ati: "Ariko se ubundi iki ni igiki uba ufite?" Ati: "Iki kintu kidukura iruhande." Yaragiteruye, amaze kugiterura agishyira hariya ku ruhande, barangije aravuga ati: "Ariko se ubundi waba uzi inkweto zacu agaciro zihagaze mbere y'uko uvuga ngo uduhanagurire inkweto?" Uko barimo barabimubaza rero, umwe yaramanutse arangije ajya ku nkweto ya mugenzi we, atangira kuyisiga ibintu ntazi ibyo ari byo. Uko arimo arabisiga rero yahise ahaguruka ati: "Ngaho reba, reba ukuntu wangije urukweto rwa mugenzi wanjye ndetse ukaba unamwanduje gutya." Undi nawe arebyeho yahise avuga ati: "Mana yanjye, none se ubu ngubu ibi bintu nsize koko wa mukecuru urabona turi bukiranuke?" Ati: "Ndavuze ngo manuka vuba vuba ubihanagure cyangwa se mo kimwe umbwire nkwereke uko intama zambarwa." Ako kanya rero umukecuru yaramanutse nyine arahanagura n'umutima mwiza, amaze guhanagura arangije aravuga ati: "Kandi ikindi kirenze ibi ngibi, vuba vuba hita uva hano kugira ngo umukunzi wanjye ataza kuza rwose agasanga mpagaze iruhande rw'ikintu cy'umwanda kimeze gutya." Ati: "Bye bye, genda mukecuru." Umukecuru disi yagiye ababaye cyane, areba ukuntu abana b'abakobwa bato bato ndetse b'ikimero cyiza rwose bamucunaguje, aravuga ati: "Mana yanjye, ababyeyi barabyaye, naho ubundi rwose muri iyi minsi kubyara ni ukugorwa." Akanya rero hari umusore mwiza wahise uza, amajije kuza aravuga ati: "Chérie wanjye Lola," ati: "Rwose ubu ngubu ndahageze, nizere ko ntagutindiye nk'uko ndi kubitekereza." Ati: "Oya rwose chérie." Yaramuyambiriye, amajije kumuyambira ati: "Rero uru ni rwo rurabyo nanone rwiza natinze nyine ndi kugushakira nk'umukunzi wanjye mwiza cyane." Undi aramubwira ati: "Yego rwose urakoze cyane chérie." Ati: "Ariko se ubundi ko bidasanzwe yuko tuza guhurira hano hantu njye nawe, ubundi twahuriraga ahantu heza mu maresitora, mu mahoteli akomeye cyane, uyu munsi byagenze gute?" Umusore yahise amubwira ati: "Rwose ndagira ngo impamvu twahuriye hano, ndagira ngo nkwereke chérie mama wanjye." Ati: "Rwose byari bikwiriye yuko ubona mama wanjye." Ati: "Mama wawe se ni uwuhe?" Undi aramubwira ati: "Ngwino mukwereke." Yaramuzanye hano, amaze kumuzana ahita abona ni wa mumama wo bacunaguje, wa wundi wari urimo guhanagura inkweto. Abakobwa hano bahise banikangamo, umumama amera nkaho nta kintu cyabaye, azamura akaboko ngo abasuhuze. Abakobwa baritaza baravuga ati: "Oya, ntabwo twasuhuza umuntu umeze nkawe." Ako kanya rero Rora ibi byose birimo biraba, hahise haza undi musore bakunda kwita akabyiniriro ka Vini. Ako kanya Vini rero akimara kuza hano, umusore yahise amureba Alfred, aramubaza ati: "Rora, uno musore ninde?" Urangije aramubwira ati: "Uyu nguyu ni uwumpa ibyo wowe utabasha kumpa." Ati: "Kubera ko namajije kubona yuko ibyo natekerezaga yuko ukize uri umuntu w'umuherwe rwose atari byo." Arangije hano umumama wa wundi uhanagura inkweto yarahindukiye, amaze guhindukira areba umusore we, aramubwira ati: "Mwana wa, ibyo ngibyo rwose wikirirwa ubyitaho." Ati: "Kubera ko rwose wikomeza kurwanira umukobwa nimba atagukunda wowe, igendere, ngwino twigendere mwana wanjye." Hano rero ba bakobwa nabo ndetse na wa musore witwa Vini yahise ababwira ati: "Ese mwaza tukajya kwinywera ka cyayi cyangwa se ka coffee, ko mbona n'ubundi rwose ibintu biri hano bidashamaje?" Hano rero yarabazanye, bamaze gufata ibyo bafata, bamaze kunywa, yatanze ikarita ngo ajye gukuraho amafaranga, ahereza umuseriveri. Barangije mu kwiyemera kwinshi cyane ahita anamubwira ati: "Rwose uze gukuraho na 30% nyine kugira ngo nawe nyine uyihe nk'agatip." Umuseriveri yaragiye ajya gukuraho amafaranga nyine kugira ngo arebe ibyo bakonsomye ndetse abyishyure. Amaze kugenda rero basigaye hano rwose bari kwiga cyane, bari kuganira. Nyuma y'umwanya muto umuseriveri yaragarutse, arabwira ati: "Rwose boss, bisa nkaho ikarita yanyu yanze." Ati: "Rwose sinzi impamvu ntabwo amafaranga ari kuvaho, bishoboka ko ari makeya kubera ko n'icyuma cyanze kuyakira, rwose kirimo kiratubwira ko harimo ikosa." Arangije aramubwira ati: "Nta kibazo, genda usubire wongere urebe." Mu gihe asubiyeyo rero arababwira ati: "Rwose njyewe Vini ni njyewe nyiri ikirombe, ni njyewe ufite amafaranga hano muri uyu mujyi, abandi basore bose ntibakababeshye." Uko niko Vini yakomeje kwitirita abakobwa beza hano ubwo yari yabuze ubwiza. Hano rwose wa museriveri yaragarutse ati: "Nyakubahwa," ati, "rega rwose ikarita yawe yanze." Ati: "Rwose nagerageje ngo ndebe yuko ari n'icyuma cyacu gifite ikibazo," ati, "ariko rwose ntabwo ari cyo, ikarita yawe niyo iriho amafaranga makeya." Ba bakobwa rero bahise bavuga ati: "Oya." Ati: "None se birashoboka?" Ati: "Kubera yuko ntabwo ngenda kubyiyumvisha ukuntu umukire wacu Vini yaba yabuzeho amafaranga ku ikarita ye." Ati: "Rwose uno musore turi kumwe ni umukire cyane, rero gerageza nyine urebe." Umuseriveri yarambwiye ati: "Rero ibyo by'ubukire cyangwa se kuba yaba ari umukene, ibyo ngibyo simbizi, nta n'ibyo navuze." Ati: "Icya mbere ni uko nyine mutwishyura amafaranga yacu." Umukobwa rero hano barahindukiye, Laura ahita abaza Vini ati: "None se nta mafaranga ufite basi mu ntoki kugira ngo ubishyure nyine bisanzwe?" Ati: "Hoya, uyu munsi rwose nagendanye ikarita yonyine, ntabwo nigeze ngendana cash mu ntoki." Hano rero abakobwa byasaga nk'aho bagomba kwikoramo bo ubwabo, barangiza bakishyura fagitire y'ibyari byakoreshejwe. Batangiye kubiganiraho, baravuga ati: "None se amafaranga wowe hari ayo waba ufite?" Uko niko Laura yari arimo kubaza mugenzi we. Mugenzi we yaramubwiye ati: "Wapi rwose, ni amafaranga mfite." Undi aramuvuga ati: "Mana yanjye, ubuse ndabigenzane?" Arangije rero hano Vini yahise ababwira ati: "Rwose munyihanganire, mwebwe nimwishyure, nimara kugera mu rugo rwose ndaza kuyaboherereza mwese amafaranga yanyu." Ati: "Kandi ndabibasezeranyije." Hano Laura yahise amubwira ati: "Okay, nta kibazo." Yahise atanga ikarita ye, arangije ayihereza umuseriveri. Umuseriveri aramubwira ati: "Ngaho genda ukureho amafaranga yose nyine y'ibyo twakoresheje." Hano rero bakimara kubivuga, Laura na mugenzi we basigaye baganira, arimo kumubwira ati: "Rwose reka ntaribi nkoherereze ngewe dukeya nari mfite." Ati: "Rwose dore natwohereje kuri telefone yawe." Naho Vini nawe yahise amubwira ati: "Rwose nizere yuko ibi bintu bitazongera kubaho." Abakobwa barahagurutse baragenda. Rero bakimara kwishyura, hano Vini yarahasohotse nawe arimo kugenda abakurikira. Ageze hano mo hagati yahuye n'umugabo wari wifitiye indabyo nyine azishyiriye umukunzi we, ahita azimwaka ashisha itabona. Amaze kuzimwaka aragenda yegera ba Laura, arababwira ati: "Rero rwose mu bakobwa beza, mumbabarire, ibintu byabaye ntabwo murabizi neza ko atari ko nsanzwe meze." Ati: "Rwose mumbabarire." Ati: "Rwose nimba munabishaka nakica n'ikiru." Hano Laura yahise amubwira ati: "Ibyo bintu urimo kuvuga ntabwo nzi ibyo ari byo." Ati: "Reba ukuntu udusebeje." Ati: "None se ibi ngibi rwose hari ikintu bivuze mu maso yacu?" Ati: "Izo ndabyo rwose nta kintu zivuze, cyane cyane yuko rwose ibintu ukoze hano ntabwo nari niteguye yuko nawe wabikora, nawe uri nk'abandi bose." Hano rero Vini yahise amubwira ati: "Rero njye rwose murabizi ko ndi umusore w'agatwiko muri uyu mujyi, ni njyewe musore ufite amafaranga." Ati: "Sinzi impamvu rwose mutanyihanganira ngo mumbabarire." Ati: "Nimba munabishaka mureke ejo nzabajyane guhaha imyenda, rwose muzashaka iyo ari yo yose." Abakobwa rero bakivuga imyenda, namwe murabizi nyine, bahise bavuga ati: "Ye," ati, "nimba uzatujyana rwose ukongera ukadusohokana ukatugurira imyenda myiza," ati, "nta kibazo." Ati: "Ahubwo reka duhure ejo mu gatondo ka kare." Barakwereka rero umunsi warageze, bukeye bwaho barajyana, bajyana muri shop imwe yari iri aho ngaho hafi, ifite imyenda myiza nyine, ya myenda yambarwa n'amasireyi nyine, myiza myiza cyane y'igiciro. Aho ngaho rero barakwereka abakobwa bahageze basuhuje umwe mu bagabo bahakorera. Bakimara kumusuhuza baramubwira ati: "Rwose tuje hano kugira ngo dushopinge imyenda myiza," ati, "tuzanye na bogari wacu, rwose niwe urimo kubikurikirana byose." Barangije bamaze kubimubwira rero yasabwe ati: "Rwose bakobwa mwe beza, nimuze njye kubereka imyenda noneho myiza mfite muri aka kanya." Ati: "Ndabizi neza muraza kuyikunda." Bakimara kugenda rero, hano Vini yahise yakira ubutumwa busa nk'aho ari ubw'umuntu w'umugore witwa Amora. Arangije aramubwira ati: "Rwose bibaye byiza waza iwanjye mu rugo kubera ko ndi njyenyine, rwose bibaye byiza wahita uza muri aka kanya." Amajije kubwakira rero ubwo butumwa, abandi nabo bari bari hano hirya rwose barimo kwigera imyenda byacitse, umwe afata amakanzu ati: "Ngenda atwara atanu," undi nawe ati: "E, ko utwaye atanu ayo ngayo yaba ari makeya, bibaye byiza twatwara menshi kubera ko rwose turi kumwe n'umuherwe hano wa mbere muri uyu mujyi wacu." Barangije rero bakimara gucagura bahise bavuga ati: "Reka tugende." Ati: "Kubera iki?" Ndi kumva ntakirimo kumva Vini hano, ati nta nubwo yigeze aza kutureba hano. Rero bageze hano rwose aho bagomba kwishyurira, wa mugabo baramubura. Vini bamuhamagaye arabwira ati: "Rwose nagize impamvu ihita ituma ngenda," ati ariko rwose nasize aho ngaho ikofi, murebe neza irahari aho ngaho kuri reception. Hano rero ikofi barayishatse barayibura. Wa mugabo ahita avuga ati: "Rero bibaye byiza nyine mwakishyura," ati cyangwa rwose mugasohoka mukigendera. Barabazanyije, arangije bakimara kubazanya baravuga ati: "Rwose natwe nta mafaranga dufite." Ni uko nguko basohotse ibintu byabayobeye. Hano barakwereka wa musore wundi nawe yari ari kumwe na mama we, rwose bakomeje kwishakira abakiriya bahanagurira inkweto. Ba bakobwa beza barababonye, bakimara kubabona ati: "None se mwaduhanagurira inkweto?" Ati: "Rwose kandi ndashaka yuko ari we wa musore we uri bumpanagurira inkweto." Mwibuke uno musore yamaze gushwana na Rora, ubu ngubu rwose nta nubwo bakiri inshuti, ibintu byose nyine byararangiye, muri make ba breakinze up. Ako kanya rero nta kindi cyabaye hano, mama wa musore yahise amubwira ati: "Rwose mwana wanjye, genda ubahanagurire nta kibazo," ati twebwe icyo dushaka ni amafaranga, nta kindi. Abakobwa baraje bicara hano baravuga ati: "Se ko mbona atarimo kuza kandi agomba kuza akaduhanagurira?" Umusore rero yageze aho ngaho araza, akimara kuza rero yatangiye kubahanagurira inkweto zabo rwose neza cyane, ndetse ari nako bari kumubwira ati: "Rwose hanagura no munsi y'ikirenge," ukagira ngo rwose nta nubwo bari bukandagire niba ajya kugenda. Umusore rero agiye kugenda rwose, hano amafaranga yavuyemo muri ka gakesi yari arimo guhanagurisha cyangwa se aho abika ibikoresho aratakara. Akimara gutakara arangije bahita bamubwira ati: "Ngaho genda, turaje rwose mu kanya tubahamagare tubishyure." Umusore akimara kugenda arangije bahise bareba hasi ahantu umusore yari yicaye, baravuga ati: "We, uzi ko ano mafaranga ashobora kuba atawe n'uriya musore?" Ati rwose noneho ubukene burabica, reba n'utwo bari bakoreye disi duhise dutakara. Ati ariko se ubundi ano mafaranga ni ayabo? Ati amafaranga menshi gutya? Ati reka tuyagabane, fata 50% nanjye ntware 50%. Bahise bayagabagabana, bakimara kuyagabagabana disi mama wa musore yari abizi neza, yahise amubwira ati: "Rwose nabikubwiye yuko bari buyatore," ati kandi nta nubwo bari buyaduhe. Ati ngewe rero ikintu ngiye gukora, ngiye kugenda rwose tumubwize ukuri, kubera yuko bari abakobwa nta bumuntu bafite habe na gatoya. Ati murabizi se? Ati rwose ko mwari mugiye mutishyuye na serivisi twabahaye bimeze gute? Arangije bahise batangira kubishongoraho, barababwira ati: "Rwose serivisi yanyu yari mbi cyane, niyo mpamvu tutitaye kuyishyura." Bahise batangira rero kubwira nabi wa musore ndetse na mama we, baravuga ati: "Rwose mwebwe muri abakene, muri abatindi." Umukobwa ariko arimo kubabwira, umusore yahise amubwira ati: "Erega twe ntabwo turi abakene, ibi byose twari turimo turabikora kugira ngo tukugerageze cyangwa se tukurebe ko wabamo umugeni muzima cyangwa se umugore muzima." Ati none ubu ngubu twarababonye. Ati kandi uriya musore ngo ni Vini wiratana, uriya ni umukozi wacu, uriya aradukorera ndetse we na papa we. Ati rero rwose bisa nkaho wahungiye ubwayo mu kigunda, nta nubwo tukibashaka, ntitukinabakeneye. Ni nuko agafilime kacu rero kagenze. Umusore yashimiye mama, aramubwira ati: "Rwose mama, warakoze cyane kunyereka inzira ya nyayo." Turabashimiye cyane mwe mwakomeje kubana natwe.